Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, Amina. Shalom, Kristu Yesu akuzwe. Turi kwa kane, tariki ya kane, kwezi kwa karindwi, 2024. Turahimbaza abatagatifu Elizabeth wa Portugal, Florenti, Berta, Lauriani. Abizihiza bazina babo bifurije umunsi mwiza. Uyu munsi ni umunsi ukomeye ku Banyarwanda, umunsi wo kwibohoza, umunsi RPF Inkotanyi zahagaritse Jenoside yakorewe Abatutsi. Ni umunsi dushimira Imana, ni Pasika y'u Rwanda. Bavandimwe, Yesu yarakoze kuduha ubuzima, Yesu yarakoze kuduha ibyishimo byo kubaho, Yesu yarakoze kuduha umunezero wo kongera kugira igihugu. Umunsi mwiza kuri mwese, kandi Yesu Kristo watubohoye ku mubiri, atubohore no ku mutima, tube intumwa ze. Turizihiza n'abatagatifu Elizabeth wa Portugal, Florenti, Berta, Lauriani. Abizihiza abazina babo nabo mbifurije umunsi mwiza. Isomo rya mbere turisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Amosi, umutwe wa karindwi, umurongo wa cumi kugeza kuri cumi na karindwi. Muri iyo minsi Amasiya umuherezabitambo w'i Beteli atuma kuri Yerobowamu umwami wa Isirayeli, ati Amosi ariho arakugambanira rwagati mu nzu ya Isirayeli. Igihugu ntikigishoboye kwihanganira ibyo uvuga, kuko avuga ngo Yerobowamu azazira inkota n'Abayisiraheli bajyanywe bunyago kure y'igihugu cyabo. Amasiya ni ko kubwira Mose ati, ngaho genda wamubonekerwa we, cika ujye mu gihugu cya Yuda, ho uzashobora kwirwanaho no guhanura. Naho hano i Beteli ntuzongera kuhahanurira, kuko ingoro ari iy'umwami, urusengero rwa cyami. Amosi asubiza Amasiya ati, sinari umuhanuzi, sinari n'umwe mu itorero ry'abahanuzi, nari umworozi ngakonora n'ibiti byera, nyamara Uhoraho yankuye inyuma y'amatungo. Nuko arambwira ati, genda uhanurire umuryango wanjye Israheli. Ubu ngubu umva ijambo ry'Uhoraho, wowe uvuga ngo ntuzahanurire Israheli, ntuzongere guhindanya inzu ya Yezaki. Uhoraho rero avuze atya, umugore wawe azigira ihabara mu mugi, abahungu wawe n'abakobwa bawe bazazira inkota, isambu yawe izagabanishwa umugozi, nawe uzatera mu gihugu cy'amahanga, na Isirayeli yose ijyanwe bunyago kure y'igihugu cyayo. Iri ni ijambo ry'Imana. Bavandimwe, kuvuga ukuri biravuna, ariko ni mu gihe, kuko iyo uvuze ukuri bituma benshi batakwishimira. Niyo mpamvu bizira, niwiha kuvuga ukuri bazabona ko wigize umuntu w'akataraboneka. Abantu bazanawe kuvuga ati, si ubu niwe usenga wenyine, ubu se ni wowe Mukristo, kuki abandi bakristo bakora ibi, ko basambana, ko biba, ko baroga, ko baguraguza, wowe se uri Umukristo kubarenza? Ukuri rero ntabwo koroshye kukuvuga, ariko iyo uvuze ukuri urigenga. Hari umwiherero duherutse kugira muri famiye Esperance, wa mutima w'urugo.
upadiri watwigishije yatubwiye akantu kamaze ku mutima yaratubwiye ati abantu bigisha ijambo ry'Imana hari igihe kigera ukabura vocabulaire ukabura ijambo ukoresha kubera iki ti niba wigisha abantu ukabusambana nusoma ijambo ry'Imana rikubwira ko gusambana ari icyaha uzakata wigishe ko kwiba ari icyaha kuko gusambana byakunaniye nuba wiba ukageraho ijambo ryakubwira ati abajura ntibazajya mu bwami bw'ijuru uzatangira wigishe ku bantu bagira amahane kubera iki hari bizava mu kanwa kawe kutinya kubivuga kuko biragushinja bavandimwe ukuri kuraryana ariko ukuri urakuzi nubwo kwirengagiza munyarwanda yavuze ngo ukuri ntigupfa guca muziko guca mu muriro ariko ntigushya reka rero ngusabe ubwize umutima wawe ukuri kuko wowe umutima wawe ushobora kuwubeshya wenda wambeshya wabeshya mugenzi wawe wabeshya mu rusengero wabeshya mu kiliziya wabeshya mu itsinda rusengeramo ariko ntiwabeshya umutima wawe Amosi rero aravuga ukuri akavuga ibyo batashaka kumva ari umwami ari abayisirayeli bose ntibashaka kubyumva ariko arabivuga kuko siwe witumye siwe wihamagaye yatumwe n'Imana nyagasani ume kuvuga ukuri nubwo batanyumva uzampa ubutwari bwo kuvuga ukuri umukristo yatubona abamaritiri ba mbere bavuze ukuri barakuzira baratwikwa bamwe bagabizwa inyamaswa zirabarya zirabaconshomera ariko bapfa neza bemye ari intwari none turabibuka tukabavuga ariko wowe nubaho mu kinyoma uzapfa nabi n'abantu bazajya bakuvuga banyerera kuko bazajya bababwa kuko wabayeho nabi ukuri rero kuturange kandi byuhoraho yavuze birasohora uko byagenda kose turazirikana zaburi ya 18 uhoraho ibyo wemeje nama nyakuri byose babitunganye nubwo rimwe na rimwe bitunanira ariko n'ukuri kuzima hari ibyo twitaga mu rugendo rwa sinode ukuri kuzima ibwira ukuri kuzima baho mu kuri kuzima ari gi abantu bashaka gucumura aho ati ninge nawe tuzabimenya twenyine ariko se uziko mu kuri kuzima Imana ibareba reka dukure minda nta uzabimenya ni wowe nanjye uziko mu kuri kuzima Imana ibareba ukuri kuzima ni kwa kundi kuri utahindura kandi utabeshya Imana rero mu bushorishori bwayo iratureba ikaturebera hirenge kavuga iti yo mwana wanjye ubeshya abantu ariko nge nakubonye nyagasani urukuri kandi abakwemera ni wowe wenyine bareberaho uko kuri Ivanjili ntagatifu yo turayisanga kwa Matayo mutwe wa 9 umurongo wa 1 kugeza kwa 8 muri icyo gihe Yesu amaze kujya mu bwato arambuka ajya mu mujyi wa Kafarinawumu nuko amuzanira ikirema kiryamye mu ngobyi Yesu abonye ukwemera kwawo abwira ikirema atizere mwana wanjye ibyaha byawe urabikijijwe bamwe mu bigisha amategeko baribwira bati uyu muntu aratuka Imana yuko Yesu amenye ibyo batekereza arababwira ati igituma mutekereza bidatunganye ni iki icyoroshye ni ikihe ari ukuvuga ngo ibyaha byawe urabikijijwe cyangwa se kuvuga ngo haguru kugende none rero kugira ngo umenye ko umwana w'umuntu afite ububasha bwo gukiza ibyaha munsi abwira ikirema ati haguruka ufate ingobyi yawe witahire arahaguruka arataha rubanda babibonye barakangarana nuko basigiza Imana ahaye abantu ubasha bungana gutyo iyo ni ivanjili ntagatifu bavandimwe turabona abantu bazanira Yesu umuntu ikirema uryamye mu ngobyi hari abantu batazi gusanga Yesu twebwe tugomba guheka tukabashyira Yesu Yesu ni umukiza kandi ntabwo arobanura
tujya twumvise ijuru ryo mu ruhango tubona abantu bazanye abantu yewe burya hari n'abaza baje gushungera bagakizwa hari n'abaza batazi aho bari ari abarwayi babahetse Yesu akabakiza ntuzatinye rero gushyira bawe impuhwe za Yesu ikindi tubona ni ukuntu Yesu bamuzaniye umuntu ari mu ngobyi ayarwaye ariko wajya kumva ukumva Yesu atangiye kuvuga ngo ibyaha byawe urabikijijwe kuki Yesu ahera ku byaha aho guhera ku mubiri wibabariye nuko azi neza ko ukiza umubiri ugakomeza ukarwara ku mutima ntacyo byabikumariye ariko ukize ku mutima wabasha guheka iby'umubiri kandi wanakira kuko burya hari n'indwara zituruka ku byaha byacu hari indwara zikomeye cyane zituruka ku bibazo twagiye tunyuramo ejo hashize numvise ubuhamya bw'umukobwa wakuyemo inda gatatu kose hanyuma iteka agahora abana b'abana be batatu baza bamubwira ati mami waratwishe waraduhemukiye watubujije ibyishimo watubujije ijuru aho ari hose akababona amajwi yabo akabona amasura yabo akabona uburyo yabishe burya ari ibyaha dukora dukina ariko ntabwo dushobora gukina n'ubuzima gero cyarageze asanga umusaseridoti asaba imana imbabazi atangira urugendo rwo gukira asaba imana imbabazi asaba n'ababana imbabazi akoresha n'umunsi wo kubabatirisha bita n'amazina bashakirana abamarene na bapare yigorora nabo uwo mugoroba baramubonekera bamubwira bati tugiye mu ijuru turishimye nawe turakubabariye rero bavandimwe Yesu ahera ku byaha dukiza ushaka wigendera muri societe ugenda winyongora aho ngaho uzunguza amabuno wambaye karuvati wicaye mu biro uzunguza intebe ariko warishe cyangwa waragiriye inama kwica abandi waratanze itegeko Yesu arakureba arashaka gukiza ubwo burwayi bwakumugaje nubwo ugenda mu nzira ufite ubumuga bavandimwe Yesu ati byaha byawe urabikijijwe reka natwe tumwereke imitima yacu adukize ibyaha adukize ibyago atuvure ibikomere aduha amahoro aduha ibyishimo Yesu amaze gukiza uyu muntu ibyaha bye ntabwo byari bimunaniye kumuhagurutsa mu gihe abandi bajujura batubasha buvana he Yesu ntibumuza gukora ubutumwa bwe bavandimwe ntabwo tuzigera tubura abajujura hari abafite umwanya wo kujujura rafite umwanya wo kuvuga ubusa bareke ukomeze ugushaka kwa Yesu bareke uhaguruke ubeho ugende wamamaze uhamye impuhwezi Imana irahari kandi no kwikorera nubwo bigoye ariko birashoboka nyagasani nyir'ububasha nawe azabigushoboza Yesu ni nyir'impuhwe kandi impuhwe ze zihora ku bamutinya azigusesekazeho kandi umugisha we uguhoreho urakabaho izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amina